ese ngirane mana yanjye ngirane njye ndumva naniwe ko mbona ibintu byose ariko papa iyo ubona unywa inzoga kuko ubizi ko mu rugo twanaburaye we nta soni bigutera. Isoni iyo inyota nyinshi se wagize ngo isoni nazigira. Nawe no kuri inyota ikakwica uzamenya ko nta soni bitera. Basi se wamayo. Nta mwana unywa inzoga ntabwo leta bitwemerera. Basi si inzoga izi yuko ndi umwana ngo urabimenya imana inkwerewe. Niba inzoga yobya abantu ubwenge urumva utaturusha ubwenge yakuyobya nawe yabimenya nyine. Ahubwo ntukoreho rwose. Ushaka kunywa inzoga wacyana we Ase papa buno ko kumoje. Ako papa uzi nibindi sakwe. Soma. Hari hano ufite ngo nsome. Aho zikora ufite n'inyota. Nise ko muri guseka mayi kandi